Yirukanka akajya kuri RIB. Kuri RIB hari buzeho kuba babunga cyangwa se umwe muri bo agafungwa. Ese mu bashakanye, iyo wafunzwe, ubona ari ikihe cyuho gishobora kubaho hagati y'aho ngaho, kubaho mu gihe umuntu umwe mu bashakanye afunzwe? Ese ni iyihe inyungu wa muntu usigaye mu rugo ari bugire ko mugenzi we bamufunze? Ntekereza ko buriya RIB atari bitatwifuriza inabi. Bashobora kugusigarana kubera ko ari ibyo buriya baze kwangiza. Ushobora kugenda uri umugore, mufitanye umujinya, mwakoze ibintu bitari byiza, rero bakavuga ati: "Reka tube tugusigaranye kugira ngo umujinya ucururuke." Ariko mu by'ukuri ntabwo bikwiye. Iyo twubatse turi ababyeyi, tukaba dukwiye gutanga urugero rwiza mu bana. Nta zindi nyungu RIB zikomeye izifitemo zo kugira ngo yangize abantu, ibigira ngo ibahuze n'abandi, ibahuze. Ariko mu by'ukuri birakwiye ko umuntu wese ashaka yabitekerejeho akunganira mugenzi we. Ikintu kitunana ni ingeso. Ubundi.